umukino wahuzaga ikipe ya Manchester United Old Trafford bari bakiri ikipe ya Brighton and Hove Albion imwe mu makipe yari imaze iminsi ibazonze ibateje isereri ku rwego rushoboka natekerezanya ngo imikino 6 Brighton yaratsinze 5 niba ntibeshye neza mu mibare ariko yari imaze iminsi ari imwe mu ekipe abatejeje isereri witwa Kunya ndetse na Mbeumo watsinze ibitego bibiri muri uyu mukino kongeramo kandi yewe na Casemiro ku mugoroba ibitego bine b'ikipe ya Manchester United ku bitego bibiri by'ikipe ya Brighton igitego cya Danny Welbeck ndetse na Costrolas nabo baje gutsinda ikipe ya Brighton byaje gutuma ikipe ya Manchester United ku mugoroba ikizere ku bakunzi bayo navuga cyongera kugaruka nyuma byibuza yuko umwaka ushize imikino basoreje ku mwanya wa 15 so far so good ku munsi wa 9 bari ku mwanya bari muri top 4 bari muri top 4 tayari ibintu byatangiye kugira isura kuri Manchester byatangiye kugira isura nibyo ariko abantu sibite kutwambara nari mazi iminsi nzana hano ariko so far so good byatangiye kugira isura babonye itsinze remereye cyane imbere ya Brighton waruvuze neza ni ikipe ikunda Brighton ni ikipe cyane ikunda kubagora kubera yuko mu mikino 3 yari iherutse home bakiniraga mu rugo rwa Manchester United bayitsindwaga rero mbere y'umukino urumva rero Manchester United ifite agahigo kabi imbere yari yabakuye amanota mu mikino ibiri yombi home nawe yarabatsinze nimbumva ho imikino mu rugo Manchester United 3 yikurikiranya yaherukaga yaratsinzwe na Brighton urumva ko bafite histoire mbi imbere y'ikipe ubungubu nabwo ni ikipe ikira neza Fabian Hassler umudage nawe ukina imikinire myiza ariko baje kugaragaza ko bagishaka guhozaho n'imikinire myiza benambere ikintu umuntu yakura muri mukire bitego 4 bibiri bya Brian Mbumo ndetse no garukaho cyane kuri Brian Mbumo igitego cya Matheus Cunha cya mbere muri uyu mwaka w'imikino yafunguye konte ubwo muri Premier League by'umwihariko ndetse n'igitego arahani se yatsinda muri FA nibise nibuka ko ya majoro ntaga barema muri Carabao FA iracyahari ahiga aho bavuye se ni Carabao urumva rero baje kubona intsinzi remereye Casemiro araza gutsinda igitego cya kabiri babonye intsinzi ibitego 4-2 ngira ngo imwe muri performance nziza bagize muri mwaka w'imikino nubwo ushaka kumva ngo batsinze ikipe remereye nka Liverpool ariko nekereza ko ingi ariyo shaka kuba nimwe muri nziza cyangwa ariyo nziza bagize muri mwaka w'imikino ibitego 4 ikintu gikomeye cyane ni uburyo umuntu abona mu minsi ashize interuro zaru kuvuga ngo Manchester United umutoza Ruben Amorim ahindure formation yaba defenseur 3-4-2 3-5-2 ariko ntabwo yigeze ahindura formation ahubwo yagize impinduka akora muri iyo formation mu buryo bayikina approach yayo uburyo bayikina twabonye ko ari ikipe Manchester United cyane cyane umwaka w'imikino yagiye struggling cyane muri build up kubaka umukino uvuga ngo rimwe na rimwe gatagize umukino itangije ku muzamu atanga amapasi na bagenzi be bikarangiza bayatakaje hafi izamu undi bagashaka kuba direct bagatera imipira bashaka kuba winga ntibagereho aba fullback bayo bakina wingback ntibagereho uvuga ngo yari ikipe mbi kugeza uyu mwaka utangiye kuva umwaka w'imikino ushize kuva Ruben Amorim yayifata mbi muri build up buryo itangiza umukino kuzamuka itangiza umupira byari goraga cyane ariko kandi kimwe mu bintu ifitemo yakosoye kandi ubona ko ari ikintu bafite imbaraga imyakira umupira uri direct turimo turabona imipira cyane kuva batangira gukinisha Sene Lamens arimo arafata baro direct tera umupira ufashe usanze munyeze rutayizamu ni Brian Mbumo cyangwa ni Sheshko direct ateye umupira wakozweho n'umukinyi akojeho umutwe ujimbe ruvanga bari bakina umupira direct kuko nk'igitego batsinze Liverpool arabyibuka cya Brian Mbumo cya mbere habakozwe umupira nka passe zingayo Amadiaro direct Brian Mbumo igitego ubu ngo abikoze afata umupira bakoze amapasi nkanga imbere ko umupira ujya kuri Matheus Cunha ahita arangiriza mu mwizamu na inyuma ya box nayo umukinyi Bayern afite ibitego byinshi akuva mu mwaka w'imikino ushize byahanze ya box muri Premier League yose 6 urumva rero ni equipe irimo irakina umupira direct cyane ariko akazi gakomeye cyane ka Brian Mbumo ntago baragaragara nje Brian Mbumo sinzi kuva n'umwaka ushize nyemo na karimwe mu bakinyi uretse n'abawinga abakinyi 3 beza muri Premier League ushaka ari mu ikipe mbi bituma ajya mu icucucu cy'ibyo bintu bituma atagaragara nko mu kinyi mwiza ariko no wa mu winga
ukora mu kibuga yaba abonye assist yabonye igitego ariko ukabona mu kibuga ubona travail yiwe cyane asubira inyuma. Nijoro naboze mbona afite statistics zango yagize defensive contribution cyangwa se uruhare mu kudefanda inshuro ziringa mu mukino. Ubwo ni kwa kundi aba yakoze nka tackle, aba yambuye umupira cyangwa bahagaritse umupira agarika pass ya opponent arajya ariko yo kujya abikora inshuro nyinshi tracking back asubira inyuma cyane. Numwe mu winga bakrete ugiye kwibara nko mu kibuga ibirometero yiruka burya asubira inyuma burya ajya imbere uburyo akora mu kibuga burya shoti izamu yatsinda ntatsinde ugerageza gutera izamu umupira arakora cyane. Numwe mu winga bakora cyane no hejuru ibyo ngibyo akajya n'imibare muvugira ya assist n'ibitego. Aka kanya afite mu bitego 33 cyahita cyura 33 muri Premier League yose uhereye umwaka w'imikino ushize ruva sezishize ugateranya inga higeze 20 byo muri Brentford ndetse na assist zose kugeza n'ibyo amaze gusinda muri Manchester United. Aka kanya witarije ibintu byose rero usanga umukinnyi umurusha wenyine ni Mohamed Salah muzima yaragize umwaka w'imikino burya idasanzwe myinshi cyane byo kwereka position ihagazemo ni umuwinga uri full wuzuye kandi no muri system ya batatu ugufasha gukora ko asubira inyuma. Iyi system ya batatu murabizi yuko cyo tuvuga kenshi ko iyo barimo barabataka bameze nk'aho muri abakinnyi bake mu kibuga ifite rero abawinga nk'aba ngaba barimo baragufasha gusubira inyuma uretse ni system biragufasha umupira w'amaguru kandi nibyo akora cyane. Urarana rwe rwa right winger bacaho abafasha kabiri wiwe cyane. Diogo Daro arimo arahakina arabafasha cyane. Gusa Manchester United yaje kubona intsinzi iremereye ariko rero ntabwo babura kuvuga yuko hari tuntu twe gukosorwa. Yego turabona improvement match ku yindi utwo tuntu tuherero nuko consistent umukino wonyine ubwayo kubera ko bakinye igice cya mbere cyiza n'icya kabiri igice kinini cyari cyiza ariko amaze gusinda ibitego bitatu equipe yatangiye gusubira inyuma no bamera nkaho intsinzi bayizeye n'umutoza atangiye gukora impinduka zigaragaza nkaho yizeye intsinzi kuko ahantu yakuremo Casemiro mu kibuga sose tubona ko Manchester United ikeneye cyane byihutirwa by'ingoga byashaka bikaba no mu kwa mbere defensive midfielder byihuta cyane kubera ko ne equipe ubona ko itakaza imipira myinshi hagati mu kibuga yakora amakosa. Habayeho na kufura bayiteye ivamo igitego ya Danny Welbeck igitego cya Kusulas ya Itsinze nayo cy'umutwe twabonye byagize abantu bitatu bibiri tubona ko bishoboka yuko Manchester United yatakaza umukino maze gusinda ibitego bitatu imbere yagiye ibitego bitatu ku busa itakaza no kuvuga ngo momentum yari irimo itakaza spirit yari ifite imera nkaho yizeye umukino kandi byashoboka ko bakishyurwa byari bibaye gato Bembo maze kurangiza match igitego cya kane wenda yabaye individual quality cyahitago kugitsinda ari hari ahantu agafata umupira wavuye kwa musore Eden Heaven winjiye mu kibuga simbe myugariro arawakira agira confidence nyinshi nkaziratera mu izamu aragitsinda kijyamo ariko ubona ko bakeneye kuba consistent mu minota 90 bwa kuvuga ngo bakamenya uburyo bahagarara n'uburyo bajera umukino here ku mutoza na rampaso makora mu gihe amaze kujya imbere kubera ko twamaze kubona yuko ushaka kugira ubwoba bw'uko Manchester United bwishyurwe kandi ifite ibitego bitatu imbere. Ibyo byose arabibona ibyo umuntu yakora mu mukino. Ikindi hari controversies zabaye muri umukino abantu bibaza nko kuri Dogo kinjira mu kibuga Patrick Dorgu yakoreye ikosa uyu musore ni Minte ni yakoze ikosa Jacob Minte yakoze ikosa bigaragara ko ari umudefenseri wa nyuma aramukurura amukorera ikosa mutega kaguru ariko ntibaza gutanga ikarita y'umutuku akora bizi y'umudefenseri wa nyuma abari ikarita y'umutuku. Gusa naje kubona raporo y'umusifuzi Anthony Taylor ivuga yuko ikintu cyashingiye kidatanga bagatanga ikarita y'umuhondo bagende ku cyo bita DOGSO denial of an obvious goal scoring opportunity. Nukuvuga ngo ahangaha babara yuko atigeze amubuza gutsinda igitego nuvuga ngo uburyo bugaragara ko bwari igitego kubera ko babara yuko ntago bwari uburyo obvious bwo gutsinda kubera yuko Yakuba Minte yari muri position nka ajya ku ruhande rw'ibumoso atagana ku izamu cyane. Ikindi kandi buriya mugira umudefenseur nyuma ikiri gituma ikarita y'umutuku kuri direct nijyo asunitse cyangwa wakuriye umukinnyi baje gusanga rero basanga we yamukoze nakagurira mu sobetse yamukubisa akaguru kandi akagurira kubise babara ko yashakaga baro birangira mukore kosa ry'akaguru. Ibyo n'itegeko rivuga yuko ngo yukoze ibyo ngibyo habwa ikarita y'umuhondo abari bamva bagenderaho bamuhereza ikarita y'umutuku. Naho ubundi Manchester United ubona ko iri improving mu mukino kuwundi. Gerard biriko biraza abakunze Manchester United bagira icyizere hahindutsemo ikintu gikomeye kandi muri no mikino yarabisobanuye neza harimo n'ikintu kijyanye na fete racyari muri formation ya gatatu ariko harimo ikintu cya flexibility ku bijyanye na animation y'umukino. Nukuvuga ngo urayibona ko presence y'uno mupeti w'umuzamu Sunny Lamens nawe akontribua cyane imipira myinshi mu kwisora mu rubuga rwa Mani. Noneho threat ntibe Mani mu kibuga cyayo mu gihe kuko ibamaze gusora umupira already wavuye mu kibuga cyayo. Noneho bakanafashwa cyane na speedite
n'ibihe byiza ubona ko forme zatangiye kuza adaptation ubona ko yakunze kuri Bryan Mbeumo ukanabona kandi ko Bruno Fernandes still travail cyayikora mu gihe yarinzwe kugaruka inyuma ari yibanze cyane offensivement ukabibona noneho ukanongeraho na presence ya Madia rukora ko uno mpeti wana nawe hari ukuntu contribute cyane offensivement ari rukanka cyane aracenga akaza no kudefanda kwera ko of course aracyafite imyaka mitoya ico kintu wana ko gise gituma maniyo kubijyanye no gushaka igitego probability yo kubona igitego buri mukino izamuka igisigaye nge mbona umutoze ntago azigenda wa formation azakomeza kine gutya ariko ino formation isaba igihe ndetse ikasaba n'abakinnyi koko bayumva abangaba barimo muri United abakinnyi ifite kuri uwo ngobo umwaka ashize si formation n'ubundi nibwo umutoza akibyentroduce batarayumva ariko idafite abakinnyi baza kuyanima no offensivement abo rero nibo ubona barimo Bryan Mbeumo ufite imibare myiza kugeza ubu ngubu nge nanavuga ko kugeza une mu VP wa Mani muri no champion bigere ubu ngubu niwe mukinnyi mwiza Mani ifite mu bigaragara mu gukora neza nkanongeraho ko uko iminsi igendiza kuko hari ikintu kibaho equipe idatsinda buri gihe yitabona amanota critique ziba nyinshi en plus kuri equipe nkingi nka Manu y'igitutu equipe y'ibikombe akenshi hari ukuntu mantaro mabakinyi bigorana ariko uko insinzi imwe gusibonetse insinzi imwe hamagara izindi ubona ko Manu itangiye no gucreatinga momentum winning momentum ashobora gufata imikino ine ikayitsinda 3 yikujya muri Premier League birakwereka ko batangiye no kwinja mu byo kugarida byo kubavuga ngo equipe no yitangiye kujya muri forme ni imikino rero cyangwa se umukino kuri uyu wa gatandatu bagomba kugura umukino nimero 6 twera ko katubihanga amazi Casemiro arasoka mu cyuko aramusinze kature mu isoko ryo muri ryo mu kwezi kwa mbere kuko sama twayivuyemo akaba rero ari umukino w'umunsi wa 9 wasize ikipe ya Manchester United iraye ku mwanya wa 4 n'amanota 16 hanyuma ikipe ya Brighton mwanya wa 13 n'amanota 12 baregeranye cyane mu manota ego barayangana n'ikipe ya Manchester City tarakina iyi jurune mu gihe yatsinda byaba ari ibindi ndetse n'ikipe ya Bournemouth nayo tarakina iyi jurune ikipe ya Manchester United irusha inota rimwe Liverpool yo gake nibyo nuwa barigiye ndivamo bivamo bamwita Eberechieze mwite uyu musore w'umwongereza ukomoka muri Nigeria kubisekuruzaria uyu musore fungura konteriya y'ibitego muri Premier League ariko muri Arsenal uyu musore avuga ati nagiye cyo gutakaza Asuriye waba uri kubireba neza Kapiteni Martin Ode biragusaba kugenda ingendo biragusaba guhagarara wemye gutya mwite Drunken Master tera kudetruna hagaze hamwe akora acrobatic football action arangije depoza n'igitego cya mbere Drunken Master shimangira ko Arsenal ishaka igikombe shimangira ko ari playmaker Arsenal yari teregereje hindura kufra neza ku masomo ya Nicolas Jovel kuramo neza cyane Crystal Palace ari ku mupira bawuhereza uyu musore wahoze muri ekipe yabo mazarangije nawe kudetrune ataraterekamo Arsenal kimwe ekipe ya Crystal Palace ubusa. Attention Biumo! Attention Biumo! Bryan Mbeumo! Jiretetsa donke marso! Rayon zendotable uzuye! Rayon endoptable utagereranywa! Rayon endoptable udashidikanwaho! Intare yuzuye! Intare y'umugara! Intare y'amakare!
intare y'intarumikwa, intare iyoboye ishyamba, intare ya Old Trafford, intare ya Manchester United, ibyishimo bya oti, ibyishimo byuzuye by'abafana. Subiza umutima mu gitereka abafana, bamwe buzuzaga imyuka nka shampoma, abandi bari bafashe ku mutima, abadamu bafashe iry'iburyo, abasaza batangiye gusoma rozari, abandi bavuga ishapure. Ariko dore ibitangaza, dore ngo aratsinda igitego gisoza mace. Shiramo umusumari wa nyuma, shiramo icyo bita sinyatire ntangurwa. Brian Imbumo ku bwanwa bwiza nka she, uyu musore ku kiroso cyiza gisokoje. Rangiza Breton and Overbion, rangiza ibyiyumviro byabo, rangiza icyizere cyabo, rekura amagorazo ya nyuma ya kane. Uyu musore akora ibitangaza, kora double, kora brace. Uyu musore ni magicien, uyu musore ni impeccable, uyu musore amafaranga yamuguzwe ubwo ni make. Uyu musore akonfirima, shyira Manchester mu bicu. Manchester arakumwanya wa kane n'amanota 16, ikomanga mu mugongo wa City na Sunderland ititwaje, irushwa amanota make na Arsenal ivuga ati nyamara ibitangaza byakorwa. Robin Amorim atsinda mace ya gatatu Premier League yikurikiranya, yandika amateka yaratarandika. Kurahinyatsi zari zimaze iminsi nk'amakobwa, mace 44 badatsinda mace 3 bikurikiranya Premier League, ariko barangije babikora kuri iyi jurune. Mubicu abataka ba Manchester bakonfirma amafaranga baguzwe. Ubutatu butagatifu bwa Manchester uyu munsi bwayitwaye ku bitugu, bagaragaza ko bazatitiza incundura, bazanogonora ama ekipe, bazacucuma abadefanseri, bazagarika, bazarambika, bazashwanyaguza, bazatatamura bebe. Munich, Manchester United bine, Brighton and Overbion bibiri kwisha maneno. Aya bamwita Brian Beumo yongera gushimisha abafana ba Manchester United.